Igitondo cyiza cyane kuri mwese mwakomeje gukurikira gahunda zitandukanye Royal TV yabateguriye. Tugeze mu mwanya wa makuru y'Ikinyarwanda ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nange Rose Nishimwe. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Inzego z'ubutabera z'u Rwanda zirizeza ko abagize uruhare muri Jenoside aho bari hose ku isi bazafatwa bagashyikirizwa ubutabera. Turu di Rwanda, Umunyamerika Luc Timothée ukinira ikipe ya Lowestlet yo muri Canada yagukanye agace. Hanze y'imipaka Rwanda muri Amerika, umunyamabanga mukuru w'umuryango wo gutabarana wa Otan James Stoltenberg yaburiye Donald Trump ko ibyo yavuze yiyamamaza kuri Otan atabishyira mu bikorwa kuko ngo bihabanye n'ukuri. Ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu muri iki gitondo agiye kwibandaho, mbahaye ikaze kuri mwese. Mu makuru yacu ku buryo burambuye, inzego z'ubutabera z'u Rwanda ziratangaza ko n'ubwo ibikorwa byo gufata abagize uruhare muri Jenoside bari hirya no hino ku isi bitoroshye ngo ariko uko byagenda kose bose bazafatwa maze bashyikirizwa ubutabera. Ibi byagarutsweho ubwo Ubuholandi bwashyikirizaga u Rwanda abagabo babiri bakekwa kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, aribo Hiyamuremye Jean Claude ndetse na mugenzi we Mugimba Jean Baptiste. Uwiringiyimana Patience afite inkuru ku buryo burambuye. Mu mpera z'iki cyumweru twaraye dushoje, igihugu cy'Ubuholandi cyashyikirije inzego z'ubutabera bw'u Rwanda abagabo bakekwa kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Abo bagabo ni Hiyamuremye Jean Claude ndetse na Mugimba Jean Baptiste. Uku gufatwa kwa bagabo inzego z'ubutabera bw'u Rwanda zivuga ko ari ikimenyetso cyo kuko byagenda kose abakekwaho kugira uruhare muri Jenoside bose bazafatwaho bari hose ku isi. Uyu ni Nkusi Foste, umuvugizi w'ubushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda. Ibyaha bya Jenoside, ibyaha byibasiye inyokomuntu, ni ibyaha bikomeye. Ku buryo rero message bitanga nuko n'abandi twizeye ko bazakurikiranwa kandi bazafatwa. Ngo kugira ngo ibi bizagerweho, ubutabera bw'u Rwanda bwohereje impapuro hirya no hino ku isi mu rwego rwo gushakisha abakekwaho iki cyaha bose. Aho kugeza ubu impapuro zirenga 600 zisaba gufata abakekwa bose zamaze kugera mu bice bitandukanye by'isi. Nkusi Foste arakomeza. Uko tumaze kuriza inyandiko nyinshi cyane ku isi, haba muri Afurika ndetse n'iburayi no muri Amerika n'ahandi. Inyandiko zirenga 600 zimaze gutangwa hanze. Kumva ko uko byagenda kose amaherezo abantu bazashyika mu by'ubutabera. Mugimba Jean Baptiste wahoze ari umukozi wa Banki Nkuru y'u Rwanda akaba n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya Sederi arakekwaho kugira uruhare mu bwicanyi bwabaye muri Nyakabanda, na Hiyamuremye Jean Claude wakaba akekwaho kugira uruhare mu bwicanyi bwabereye muri Eto Kicukiro. Si ubwa mbere igihugu cy'Ubuholandi cyohereje abakekwaho ibyaha bya Jenoside mu Rwanda, kuko no mu bihe byashize hari abagiye boherezwa ndetse bakaburanishwa n'ubutabera bw'u Rwanda. Nitwiringiyimana Patience, Royal TV. Arakoze cyane Uwiringiyimana Patience. Mu gihe bamwe mu baturage bakoresha amazi y'urugomero rwa Nyanza mu bikorwa byo kuhira imyaka, baravuga ko uru rugomero rwabazaniye impinduka zikomeye mu buhinzi bwabo. Ibi abaturage babivuga babihereye ku kuba ngo kuri ubu bitakiri ngombwa gutegereza ibihe by'imvura ngo bahinge imirima yabo, kandi ngo n'umusaruro wariyongereye ugereranije n'igihe urwo rugomero rutari rurimo gukora neza. Inkurirambo. Uru rugomero rwubatse mu murenge wa Rwabicuma, ariko amazi yarwo akoreshwa mu buhinzi bw'imirenge itatu iri mu karere ka Nyanza. Ni urugomero rwafunguwe ku mugaragaro n'umukuru w'igihugu mu kwezi kwa cyenda umwaka ushize. Abaturage bakoresha amazi y'uru rugomero baragaragaza uko ubuhinzi bwabo bwari bumeze mbere y'uko batunganirizwa uru rugomero. Ntabwo twabashaga guhinga ngo tubone uko twuhira kugira tuve mu kabande tujye kuzamura amazi musozi, byaraduhendaga cyane. Ubundi mbere ntabwo umusaruro wiyongeraga kubera yuko byadusaka kumanuka tukajya hepfo mu gishanga kugira tujye guhiga ya amazi tubashe kuyazamura tuvomere imusozi, ugasanga ntiduhinze nk'iyo suka ntituyihinze, n'ibyo bishyimbo ukabona nabyo ntabwo tubashe kubihinga imusozi. Guhinga muri iki kibaya twagombaga kugomera amazi ariya bagomerera ku kiyaga yamanukagamo hari mukayoboro, ukarindira gutinda mu ibisinde amazi kugira ngo uzayabone ace mu migende nawe ugende uyatera mu myaka. Ntabwo byagendaga neza nk'uko ubu ngubu bigenda neza. Nyuma y'aho batangiye gukoresha uru rugomero, abaturage by'umwihariko abafite imirima mu nkengero z'uru rugomero bavuga ko batakigira ikibazo cyo guhinga mu bihe by'izuba, kandi ngo n'umusaruro wariyongereye ku buryo bugaragara. Hari icyo yahinduye kubera ko nk'igihe cy'izuba abantu nyine baravomera kubera ibikoresho biba bihari, uretse ko bimwe bigiye bishaje
bishaje batarazana ibindi ariko ubunda ya mazi ni meza kuko aca hejuru yuhira ku misozi hejuru ku giti cyanjye nka buriya ubona ko nahinze ibigori hari mu kabande biri hariya ubu nzasarura ndetse imbere y'abandi kuko biri hafi ku imaze kubibagurura mbese twabibonye n'inyungu kubera no mazi natwe ataraza nta cyagendaga ariko ubu nta kibazo rwose umusaruro waboneka neza aho aya mazi azi urabona turimo turuhira abandi turimo turabagara nka mbere urabona yuko twabagaraga ahantu humye ariko niba turi bubagare turazana umupira dushyiremo tuvome ubuhamya bw'aba baturage bakoresha amazi y'urugomero rwa Nyanza mu bikorwa by'ubuhinzi ni urugero rwerekana uko urwego rw'ubuhinzi rwaba rumeze igihe ubutaka bwinshi bwabo bufite uburyo bwo kuhirwa igihe cy'izuba ndetse n'igihe imvura yabaye nke cyane Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko ubutaka bushobora kuhirwa bubarirwa muri hegitari 600 zingana na 60% by'ubutaka buri musozi uru rugomero rwa Nyanza rwubatse mu murenge wa Rwabucuma rukaba rufite uburebure bw'ubujyakuzimu bungana na 19 meters rukaba rugeza amazi yifashishwa mu buhinzi mu mirenge itatu ariyo mirenge ya Rwabucuma Nyagisozi ndetse na Cyabakamyi abaturage bakoresha aya mazi bavuga ko yaba mu gihe cy'imvura yaba mu gihe cy'izuba batagira ikibazo cy'ubuhinzi Tito Dusabirema Royal TV Inyanza mu ntara y'Amajyepfo Harakoze cyane Tito Dusabirema dukomeje mu yandi makuru twabateguriye kuva kwa gatandatu w'iki cyumweru hano mu Rwanda harimo kubera inama mpuzamahanga yiga ku ikoranabuhanga n'ubumenyi ni inama yitezwe kuzamura urwego rw'ubushakashatsi mu gihugu rurushaho gutera imbere nk'uko Minisitiri w'uburezi mu Rwanda abitangaza Biteganyijwe ko muri iyi nama izamara iminsi itanu ibera hano I Kigali hazabamo ibiganiro by'abashakashatsi baturutse hirya no hino ku isi bigamije gukemura ibibazo isi ifite. Hazaba kandi n'ibiganiro mbwirwaruhame ku bijyanye n'ibyorezo bigaragara hirya no hino ku isi, ubutabire ndetse n'uruhare rw'ubumenyi mu gufasha isi gutera imbere. Mu mpera z'iki cyumweru agaruka kuri iyi nama Minisitiri w'uburezi hano mu Rwanda Dr. Malimba Musafiri yavuze ko iyi nama izatuma mu Rwanda rubasha kugendana n'iterambere rigezweho ku mugabane wa Afrika mu guteza imbere ihangwa ry'ibishya ndetse no guhangira urubyiruko imirimo. Hashize imyaka 10 mu Rwanda hatangijwe gahunda yo guteza imbere ubumenyi n'ikoranabuhanga yewe n'ubushakashatsi ndetse no guhanga ibishya byafasha mu guhindura ubuzima bw'abanyarwanda. Ni ku nshuro ya kane inama ngaruka mwaka y'ikigo mpuzamahanga giteza imbere ubumenyi ibereye muri Afurika y'umunsi y'ubutayu bwa Sahara nyuma ya Nigeria mu mwaka w'1995 Senegali mu mwaka w'1999 na Afurika y'Epfo mu mwaka w'2009 Harakoze cyane Fisto Felix Habineza kuri iki cyumweru tariki ya 13 Ugushyingo hano mu Rwanda hatangiye isiganwa ryo ku magare rizwi nka Tour du Rwanda ku nshuro yaryo ya 8 kuva aho ribereye mpuzamahanga aho umunyamerika Lactimote ukinira ikipe ya Lowest Light yo muri Canada yegukanye agace kabanziriza utundi bakunze kwita prologue akoresheje iminota 4 mu ntera ingana n'ibirometero 3 na metero 300 Ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru nibwo isiganwa rizenguruka ku Rwanda ku magare Tour du Rwanda ya 2016 ryatangijwe ku mugaragaro na Minisitiri ufite umuco na siporo mu nshingano ze Madame Uwacu Julienne wari umushyitsi mukuru. Kuri munsi wa mbere hakinwaga agace ka mbere aho buri muntu mu basiganwa asiganwa n'ibihebye ibi bizwi nka prologue mu ntera ingana n'ibirometero 3 na metero 300. Umunyamerika Lactimote ukina lowstreet.com yo muri Canada yitabiriye Tour du Rwanda bwa mbere niwe wegukanye agace ka mbere akoresheje iminota 4 akurikirwa n'umunya Eritrea Gebrezabiel Warerkul Emmanuel wakoresheje iminota 4 n'amasegonda 3 n'ibyijana 10 ni nyuma y'imyaka 3 aka gace ka mbere gatwarwa n'abanyarwanda Hadi Janvier wagatwaye muri 2013 Valence Ndayisenga agatwara muri 2014 naho Nsengimana Jean Bosco akegukana umwaka ushize muri 2015
mugiye mbere ya prologue y'uyu munsi abanyarwanda Valens Ndayisenga na Sengimana Jean Bosco bari batwaye amasiganwa biraheruka bikabahesha amahirwe yo kugurwa n'amakipe yo hanze aribo bari bitezweho ibitangaza kuri uyu munsi wa mbere Areruya Joseph niwe waje kwitwara neza mu banyarwanda aza ku mwanya wa gatatu akoresheje iminota 4 n'amasegonda 3 n'ibyijana 95 kuri Areruya Joseph asanga nubwo bigoye kuvanamo ibi bihe basizwe muri etape yo kuri uyu wa mbere izabituruka Kigali yerekeza Ingoma mu burasirazuba bw'u Rwanda ahanini kuko ari ahantu hatambitse ngo bazabasha kwitwara neza ubwo bazabageza ahantu haterera ndakeka ibintu byose nta na kimwe byose byari byiza usibye nyine kuba tubana tutatwaye mayo jone ndakeka ko twese twanyonze amahirwe ngo nyine we yasekeye uwo nguwo icyo twebwe gusa tugomba gukora ubu ngubu kigomba gukurikiraho nuko tugomba kureba iminsi isigaye iri imbere wenda kugira ngo tubare twagaruye mayo jone nta kindi naho ubundi munsi wari mwiza nta kibazo njye mfite nimeze neza nta kibazo hatagize igihinduka ku bwanjye nanjye kubwanjye Imana ifashe nanjye uwa mbere nawe wari rwose nta kibazo icyizere njye naho abanyarwanda ni uko etape y'ejo ni etape itambika kandi idakomeye cyane ni n'ibirometero bikeya kuko biragoye kuba wakuramo ibihe ku muntu wagusize gusa icyo mbizeje nitwinjira na ma etape ari imisozi nk'abanyarwanda ndakeka twese tuzamuka tuzabasha gukombata kugira ngo twambare tubashe kwambara amayo jone Rug Timot witabiriye Tour du Rwanda bwa mbere hamwe n'ikipe ye Low Street Academy.com ikipe iterwa inkunga n'imwe mu masosiyete y'ubwishingizi mu gihugu cya Canada ngo yizeye bagenzi be bakinana ku buryo we niyo atabasha kwegukanira isiganwa hari abandi mu ikipe yabo bafite ubushobozi bwo gufasha ikipe kugumana uyu mwambaro w'umuhondo buri gihe umuntu aba yifuza kugumana umwambaro w'umuhondo ariko ntibyakuraho ko bashobora kuwutwambura hagati mu isiganwa tukaba twakongera kuwisubiza intego yacu ni ugutwara Tour du Rwanda dufite ikipe ikomeye ku buryo nubwo nawutakaza mugenzi wanjye ashobora kuwambara gusa nibyoroshye kuko iri siganwa ririmo amakipe akomeye n'abakinnyi bakomeye niyo mpamvu tuzitanga cyane bishoboka gutegukana agace ka mbere ku ruhande rw'abanyarwanda nk'uko bari barabimenyereje abanyarwanda mu myaka itatu ishize ntibyagakwiye guca abantu intege kuko isiganwa aribwo ngo rigitangira nk'uko perezida w'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare Aimable Bayingana abivuga prologue rero ni umusogongero wa Tour ni ukuvuga ngo ejo bundi nibwo ibintu biri serious bigiye gutangira naho ubundi ntabwo igihe cyose twahora dutwara prologue ni ukuvuga ngo n'abandi bagomba kunyuzamo bakayitsinda icyizere turacyagifite 100% murebe abanyarwanda bari mu 10 ba mbere uyu munsi nyuma ya prologue murabona ko bakiri benshi ndumva ejo nanone bizaba bikomeye kuko ni etape ahantu hatambika bari abantu benshi mubona abanyamahanga bamenyere hatambika ariko guhera ejo bundi nibwo turiza abaturu ku ruhande rwa ministre w'umuco na siporo madame Wacu Julienne nk'abaterankunga b'imena biri siganwa arasaba abanyarwanda kwitwara neza mu duce dukurikiyeho kuko ngo nicyo kizabasha gutuma abanyarwanda hirya no hino mu turere dutandukanye iri siganwa rizageramo bazabasha kuza ari benshi kubashyigikira icyo nagira ngo mvuge nuko irushanwa ritangiye uyu munsi ariko rizamara icyumweru cyose iki cyumweru rero guhera uyu munsi kugera ku cyumweru gitaye tariki 20 reka duharire irushanwa ry'amagare umwanya rukwiriye aho aya marushanwa azaca hirya none mu turere ndabizi neza ko abanyarwanda barikunda bazitabira ari benshi hanyuma ikindi nuko nifuza ko abanyarwanda bazakora neza cyane kugira ngo noneho abazaza kubashyigikira kuri iyo mihanda yose bazabashyigikira ariko basanga nabo babyitwayemo neza nyuma y'uyu munsi wa mbere wa Tour du Rwanda Rug Timot niwe wambitswe umwambaro w'umuhondo mu gihe Bonvin Guillaume ukinira Cycling Academy Team yahembwe nk'umukinnyi uzi kuzamuka kurusha abandi ibi bizwi mu rurimi rw'igifaransa nka Mer Grimper mu gihe Gebrezabiel Emmanuel wa Team Dimension Data yahembwe nk'umukinnyi witwaye neza mu bakiri bato agace ka mbere ka Tour du Rwanda ku nshuro yayo ya 8 kuvaho yitiwe mpuzamahanga muri 2016 kakaba gashojwe hano kuri Stade Amahoro aho abasiganwa basiganwe mu ntera ingana na birometero 3 na metero 300 ku nshuro ya mbere mu myaka 3 ishize nabwo aka gace ka mbere kabashe kwegukanwa n'umunyarwanda kuko umunyakanada Rug Timot niwe wegukanye kano gace ka mbere kitwa prologue akoresheje ibihe bingana na minota 4 n'ibyijana 26 cyakoze cyo icyizere kiracyari ku banyarwanda kuko umunyarwanda Areruya
Joseph akaba aje ku mwanya wa gatatu ni ikipe ya Les Amis Sportifs y'Irwamagana akaba abashe gukoresha iminota 4 n'amasegonda 3 ku munsi wejo kuwa mbere abasiganwa bakaza bazagurukira I Kigali berekeza ikibungo aho bazaba bakora etape yabo ya mbere reka turebe niba umunyarwanda utabashije kwegukana etape y'uyu munsi agace ka mbere byazashoboka ko ku munsi wejo muri etape ya mbere ya yegukana ikizere cyo kiracyahari Jules Karangwa ku bwa Royal TV ndagushimye cyane Jules Karangwa ku rayo makuru haduteguriye arebana na Tour du Rwanda dukomereje rero mu makuru yacu mu karere ka Ruhango mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango hari urutare ruzwi nk'urutare rwa Kamegeri rufatwa n'abahatuye nk'ahantu nk'ikiragano cy'umwami Mibambwe Sekarongoro abasaza bahavukiye ndetse bakaba bagituye muri aka gace bavuga ko aya mateka y'uru rutare abato bakwiye kuyafata nk'isomo rikomeye Uru rutare ruzwi cyane nk'urutare rwa Kamegeri ruherereye mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango. Avuga inkomoko yo kwita urutare urwa Kamegeri munyaruhara Leonari avuga ko byavuye ku ngoma y'umwami Mibambwe Sekarongoro. Kiragano cy'umwami Mibambwe Sekarongoro gisanura. Uyu mukambwe wavukiye muri aka gace mu mwaka w'1931 avuga ko guhanisha Kamegeri igihano yarasabiye undi muntu ari ugushishoza k'umwami kandi ko byari bikwiye ubwo rero bari bavuga Kamegeri aturamo nta gifuye igihano cy'iki Kamegeri aturamushye fanga rutare bazarutanira mutwike barushanye iminsi 10 rumaze gutukura umwami waramuhe Kamegeri ari kubisa amaso basaba kurusha umwana w'umwana yambaye Amara kwese amasa Kamegeri ndatekarame atireba gushyiraho niba nta muko mukureza Ahereye kuri ibi munyaruhara Leonari avuga ko abato muri ibi bihe bakagombye kubifataho nk'isomo ku bijyanye no gukemura amakimbirane hagati yabo ukajya inama yabukoshereje rukabyumvisha abasore nk'abo bakabyumva none bakajya hagati batibesha ko bakoje mugenzi bagenda mu cyarwanya gacu mu gihe cyabaga gacu mu nzoga bati bakoje baguca inzoga abagaha igicuma akaba ni ibindi bataguca inzoga iniye mukayitanga ndetse mu kintu nyaburi bakabaca ni nk'aho bakayitanga kuko yakoshije namwe rero mujye mwumvikana ubu nubeshyira umuntu bakuregera undi mugenzi wino yagwitacura inkumbi avuga ati umuntu koko ni uratsinzwe ntuzongere baguhanisha ibintu byoroheje ariko batakukuye kuri isi ibyabereye ku rutare rwitiriwe Kamegeri kandi ngo byanasize insigamigani igira iti bamugaraguje agati igiti yaryamye niba muhindura nk'aba hindura nk'ahindura ikijuma cyangwa hindura umubati muziko cyangwa hindura ikigori kumbabura twashaka kumugira nyine agenda cyo rero Kamegeri yatwitse ko akungo ari gihano yari haye umuntu ari umwami ukimusabye umwami akumva ari ibintu bikomeye cyane atakwifuriza gukorera umuntu uwo ari we wese bahitamo icyo gihano kujya Kamegeri bamutwikira ahangaha nge ndi Fisto Felix Abineza mu karere ka Ruhango ku rutare rwa Kamegeri ku bwa Royal TV ndagushimiye cyane Fisto Felix Abineza mukomeje gukurikirira amakuru kuri Royal TV mushobora kandi kudukurikira muciye kuri internet ni kuri www.royaltv.rw aho hose mushobora kudukurikira hanyuma mukabana natwe mu makuru ndetse no mu bindi biganiro bitandukanye mukanya rero turagaruka n'andi makuru avugwa hanze imipaka y'u Rwanda reka tubanze dutumikira abadutumye I need love, love.
Kola yabazaniye agashya. Noneho urasanga ku macupa amazina yanyu n'ubutumwa bwihariye kugira ngo murusheho kwishimana n'inshuti n'imiryango yanyu. Egyptian House Expo ku nshuro yayo ya mbere mu Rwanda iratudabagije, ituzaniye impano ya Noheli n'ubunani y'ibikoresho byo mu nzu bivuye mu mahanga yose bya karite kandi bihendutse cyane. Ubu rero kuva tariki ya 24 z'ukwa 11 kugeza tariki ya 7 z'ukwa 12 2016 saa 3 za mu gitondo kugeza saa 3 z'umugoroba, muze duhurire Le Printer imbere ya gare ya Kimironko ahantu hashya XP zabera. Uwinjiye muri iri murikagurisha wese afite amahirwe yo gutsindira ibikoresho birimo ibya salon de coiffure, za friseur, amatapi n'amarido ndetse n'ibindi byinshi. Ngaho bika itike yawe neza kuko izakoreshwa mu gutombora. Ku bindi bisobanuro hamagara 0782 39 32 23. Yateguwe na Egyptian House Limited. Kundiri Kimironko itari ngombwa koko. Uraba gusogongeza kuzo mutasangiye. Urubinya gamburuka gira ngo nitera makofe yiberemo, undi wagira ngo aribyirira, abandi baracicikana nk'abajya kubaruza imitungo ku murenge, undi reka wagira ngo n'ukaristi yarahazwa, abandi bariruka nk'abasiganwa n'abajura ngo bajye gufata umurongo kuri wasa. Niko ye, ntibikira ngombwa. MTN Mobile Money yarabikemuye byose. Hehe no gucicikana ku mirongo kirazira. Hehe MTN yatuzaniye kirazira cyaza umuco nyarwanda. MTN aho reba amafaranga wakoresheje maze wishyurira amazi aho waba uri hose na MTN Mobile Money. Ushobora kandi kugura cash power ako kanya. Kanda akanyenyeri 182 akadirisha maze ukurikize amabwiriza. Kwishyura birizewe kandi birihuta. Injira mu isi nshya y'amafaranga meza. Rero he gutumikira abadutumye reka dukomeze nandi makuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Mu makuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda reka tuyahere mu Bufaransa. Kuri iki cyumweru Perezida w'u Bufaransa François Hollande yafunguye inzibutso sheshatu z'inzira karengane 130 baguye mu bitero by'abarwanyi ba Kiyisilamu umwaka ushize. Ibi yabikoze mu gihe hibukwa habaguye muri ibi bitero umuhango wo kwibuka wa mbere wabereye ku kibuga cy'umupira cya Stade de France, bikaba biteganyijwe ko hafungurwa inzibutso zigera kuri esheshatu. Minisitiri w'intebe w'Ubufaransa Manuel Valls akaba yatangaje ko amategeko y'ibihe bidasanzwe yashyizweho umwaka ushize ibyo bitero bikiba azongererwa igihe mu bihe hitegurwa amatora y'umukuru w'igihugu. Mu mpera z'icyumweru twari dushoje inyubako ya Bataclan yongeye gufungura imiryango ndetse yongera no kuberamo igitaramo cy'igihangange muri muzika cyitwa Sting. Dukomereje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umunyamabanga mukuru w'umuryango wo gutabarana wa OTAN Jens yaburiye Donald Trump ko ibyo yavuze yiyamamaza kuri OTAN atabishyira mu bikorwa kuko ngo bihabanye n'ukuri. Yiyamamaza Donald Trump yavuze ko OTAN nta kintu ukimaze kandi ko wananiwe kuzuza inshingano washyiriweho. Donald Trump yavuze ko umusanzu w'amafaranga ungana na 70% Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitanga muri OTAN ngo ari kurengera ngo kuko nta kigaragara ya mafaranga akora. Avuga ku ntsinzi ya Donald Trump, umunyamabanga mukuru wa OTAN Jens yavuze ko Trump yibeshye ngo kuko ibihugu byo mu burengerazuba byihagije kandi ko ibikorwa by'urugomo byiyongereye, bityo rero ko OTAN yageze ku byari bigamije ishyirwaho. Tukiri kandi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Madame Hillary Clinton wari uhagarariye ishyaka ry'abademokrate mu matora y'umukuru w'igihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko gutsindwa kwe kwatewe n'umuyobozi mukuru wa FBI wagaruye ibirego bijyanye n'ubutumwa burebana n'amabanga y'igihugu yohereje akoresheje mudasobwa ye bwite.
Mu kwezi gushize kukwakira umwaka wa 2016 nibwo umuyobozi mukuru wa FBI James Comey yohereje ibaruwa abagize inteko ishinga amategeko abamenyesha ko hari email babonye zishobora kuba zifitanye isano n'ibyo Hillary Clinton yigeze gukurikiranwaho. Mu mpera z'icyumweru twari dushoje, Hillary Clinton nibwo yavuze ko mu byamutesheje amahirwe yo kwegukana umwanya w'umukuru w'igihugu harimo n'ibi bikorwa bya FBI. Ibi ariko ni mu gihe mbere w'iminsi ibiri ngo amatora abe, James Comey yatangaje ko FBI yabuze ibimenyetso byatuma Hillary Clinton akurikiranwa. Ni kuri inkuru dusoreje amakuru ku buryo burambuye twari twabateguriye, ariko kuri mwe tutatangiranye reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Inzego z'ubutabera z'u Rwanda zirizeza ko abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda aho bari hose ku isi bazafatwa bagashyikirizwa ubutabera. Tour du Rwanda, Umunyamerika Log Timothée ukinira ikipe ya Lowestlet yo muri Canada yegukanye agace ka mbere. Naho hanze imipaka y'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twabwiye ko umunyamabanga mukuru w'umuryango wo gutabarana wa OTAN Jens yaburiye Donald Trump ko ibyo yavuze yiyamamaza kuri OTAN atabishyira mu bikorwa kuko ngo bihabanye n'ukuri. Izo rero nizo ngingo z'ingenzi amakuru yacu yo muri iki gitondo yibanze. Mu mwakwize cyane kubana natwe, ndabashimiye ndabararikira kuza gukurikira ibindi biganiro bitandukanye Royal TV igiye gukomeza kubagezaho. Ngenda rero Rose Nishimwe, andi makuru ku buryo burambuye ni saa sita zuzuye. Mukomeze kugira ibihe byiza.